kiganiro SMC amazina njye ni Bosqizo nkuko mubimenyereye digicumbi uyu ngo ndi kumwe nawe murambwira ko afite amazina menshi arenze fata ku mavuta katikate y'icyuma cyuma cy'umuzungu komandante wa tarifiti de buda per trabur do buda bimeze bite ariko ubundi wambwira amazina yawe yose I'm going to go to the hospital.